twagarutse rero mu kiganiro cyacu mu gice cya kabiri twita igice cy'insanganyamatsiko tugiye tuganira ku bintu bitandukanye murabyibuka ko ubushize twari twaganiriye ku kuba hari abantu bari kwica amabwiriza bakajya gusengera ahantu runaka yego ugasanga abantu ni 30 ni 50 bahuriye ahantu hamwe bamwe barasenga bamwe ntibambaye agapfukamunwa ntibatandukanye bari mu rugo rumwe ibi rero nibyo twavugaga ko hakiri bamwe mu bantu bari gukerensa ibijyanye n'icyorezo cya COVID-19 kandi nyamara iki atari icyorezo cyo gukinishwa akaba ariyo mpamvu bimwe mu bice bikomeje gushyirwa mu kato yego ubu ngubu noneho nyuma y'akarere ka Rubavu Rusizi warabonye ko mu minsi yashize bagiye kumara ibyumweru bibiri mu karere ka Rusizi bari muri gahunda ya guma mu rugo mu karere ka Rubavu nabyo nuko ubu nta muntu wemere kwinjira mu karere ka Rubavu cyangwa Rusizi cyangwa ngubu urimo ngube wasohoka nabo ngo bagiye wenda kuba bajya guhahira n'utundi tukabyumva tukagira ngo ni ibintu biri aho biri Rusizi biri Rubavu ntago twebwe bitureba kandi nyamara ibi ni ibintu byo kwitondera turabivuga umunsi ku munsi nta munsi tutavuga ku cyorezo cya COVID-19 ariko abantu bamwe batangiye kuba ntago batangiye bakomeje kutubahiriza amategeko n'amabwiriza bashobora kuba bagira ngo iyi ndwara ni nko kurwara umutwe bimwe by'umunsi umwe umuntu agakira cyangwa se akaba ari nk'indwara uvuga ati ah iyi ngiyi nzaba njyayo bana nk'iyurwaye nk'iryinye ku munsi wa mbere ntago ushobora kuri kuza cyangwa ngo ujye kurivuza bamwe ati ah reka nkwereka umireka ibuprofene biraza kuza gushira kandi nyamara bakakwiye kuba batinya ibi bintu bijyanye n'iki cyorezo cya COVID-19 sinibaza impamvu ngiye w'abantu bagikerensa iki cyorezo kandi iki ari icyorezo gihangayikishije isi ntago ari u Rwanda dore tubivuga ntago ari Afurika ntago ari igihugu runaka ni isi muri rusange ku buryo kugeza kuri ubu ngubu amezi agiye kuba ane yego kuva mu kwezi kwa gatatu tariki 21 tugeze mu kwezi kwa karindwi mu Bushinwa ho ngira ngo ni nk'amezi arindwi kuko bo batangiranye mu kwa cumi kumwe kumwe kurangira no mu kwa cumi n'abiri gutangira urumva ko bo bamazemo iminsi yego ariko biratangaje kuba tugiye kumara amezi ane icyorezo kiri mu gihugu cyacu cyarishe bamwe mu bantu bo hano mu Rwanda bitari byanda abantu bakeretsaga ngo ntago abirabura bapfa ngo ntago ibihugu by'ubushyuhe ngo ntago covid yahagera cyane hakaba hakiri abantu bakiri gukerensa ibijyanye n'icyorezo cya COVID-19 ugasanga umuntu asohotse mu rugo agapfukamunwa ntago ibyo ntibimureye umva na n'ubu ndacyabona abantu bagenda batambaye udupfukamunwa nkibaza uyu muntu yaba afite ikibazo cyo mu mutwe yaba arwaye ukundi kuntu cyangwa se yarumva bitamureba hari umuntu ushaka kuvuga ati uyu nguyu afite ikibazo cyo mu mutwe ubona ko ni umuntu wo ku muhanda ariko nibo bantu ba mbere bambaye udupfukamunwa abantu nta muntu nubwo afite ikibazo cyo mu mutwe nubu hari amakuru abagera barabyumva barumva kandi niba kubonye wowe ufite ikintu utarusanganywe nawe agira amatsiko yo kumenya impamvu wambaye icyo kintu akaba nawe yacyambara niba agapfukamunwa akaba yagakoresha ariko muri make biratangaje kuba abanyarwanda abanyamujyi abanyakigali tuzi neza igihe twamaze mu kato tuvuga ko turi muri gahunda navuga ko ari akato muri gahunda guma mu rugo igihe abantu bavaga hanze biza Dubai iri kutuzanira niko abantu bavuga abantu bakamara igihe kinini uzi ko utajya mu kazi ngo ujye gushakira imibereho abantu bawe umuryango wawe ukaba ukiri gukerensa icyorezo cya COVID-19 biratangaje cyane biratangaje kukuba harabayeho iyo gahunda ya guma mu rugo ariko ubundi hari ikindi kintu mwari mwabona kibaho ngiye ku myaka mfite yanjye kandi ntago ari mikeya n'ubwa mbere nabonye abantu ba mu rugo nta handi hantu ntaho kujya hahari nta kujya ku kazi nta gusurana ugasanga aba umaze icyumweru by'umweru bibiri ubana n'ababyeyi bawe mu nzu niba ugiye ku muhanda ntumara iminota ingahe ibi bintu hari andi mwigeze mubibona ni ubwa mbere nari mbibonye nta niwa ngo ni ubwa mbere ahubwo nanone i Afurika yose n'indi migabane yose mbese yose muri rusange bahuriye ku ntero ikaba ari nayo nyikirizo agapfukamunwa nigeze mubona ikintu gihagarika indege bamukerarugendo akavuga bati aya nta turi bwakire cyatanu cy'idolari kikajya ukajya ukirebera iyo kwambare mwigeze mubona ikintu gihagarika amashuri abana ntibige kuva mu kwa gatatu tujya kugera mu kwa karindwi ibintu byose uri umuntu muzima utekereza ujye wibaza ku bintu COVID-19 yahungabanyije wagakwiye kuba ufata ingamba ukamenya ko ukwiye kwirinda kuko nabi ikigaragara mu midugudu uraza kudusomera gerageje udusomere n'iyo midugudu tuyimenye umenye ko ukwiye no kwirinda kuhajya cyangwa niba
niba ari n'umuntu uhafite umugira inama yo kuhaguma kuko ari abantu nk'ubu ngo mu midugudu hari ahantu igice runaka gushyira akato mu midugudu biragoye ratifa ahantu hataba inzego zibishinzwe rwose biraza kuza kugorana cyane kuko kuvuga ngo abantu hari n'igihe umuntu abatuye mu mudugudu umudugudu wegeranye n'uwundi biba bifatanye rega agashaka kwibara muri wa utari mu kato kuko akato katari utuma ava mu hari umudugudu usanga utandukanyijwe n'umuferege cyane kwambuka kajya mu ndi mudugudu rero cyangwa kuvuga ngo kunzi yo kwa runaka n'umudugudu runaka aha rero ba bari abantu bo mu nzego z'ibanze niho bajya bahura n'akazi gakomeye kubera ko biri buze kuza kuvuga ati Latifa ari mu mudugudu ari ne mudugudu be niho abarizwa nihatuye noneho ugasanga n'abandi banavuga bati ibiyimidugudu ntibyambuza gukora ariko natwe tureka kugorana nibuzi kutuye muri uyu mudugudu iyi midugudu tugiye kuvuga yego guherira ijoro ryashize imidugudu ikurikira yo mu mujyi wa Kigali yashyizwe muri gahunda yaguma mu rugo ayo lockdown mu ndimi z'amahanga izamara nibura iminsi 15 yego Iyo midugudu ni umudugudu wa Kamabuye akagari ka Nyarurama mu murenge wa Kigarama ni mu karere ka Kicukiro Kamabuye abaturage mutiye mu mudugudu wa Kamabuye nyaboneka ni mugumi mu rugo gahunda ni guma mu rugo kuwa mbere kugeza ku cyumweru ni guma mu rugo mugani hapa mu muyobozi wa polisi ye kabera noneho undi mudugudu ni umudugudu wa Zuba Uyu mudugudu wa Zuba uri mu kagari ka Nyarurama mu murenge wa Kigarama ni mu karere ka Kicukiro. Yego. Imidugudu ishobora kuba inegeranye. Yego. Umudugudu wa Nyenyeri ni akagari ka Bwera Nkori umurenge wa Kigarama ni mu karere ka Kicukiro. Umudugudu wa Rugano ni akagari ka Kanunga umurenge wa Gikondo ni mu karere ka Kicukiro. Umudugudu wa Kadobogo ni akagari ka Kigali umurenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge yego tugeze muri Nyarugenge ari abantu bari kubeza bavuga ngo Kicukiro Kicukiro kishyizwe mu kaga harimo na Nyarugenge hakaza undi mudugudu witwa Gisenga umudugudu wa Gisenga ni mu kagari ka Kigali mu murenge wa Kigali naho ni mu karere ka Nyarugenge nyaboneka abantu batuye muri imidugudu gahunda ni guma mu rugo sibye na banavuze bati abakozi ba leta nabikorera batuye muri iyi midugudu bose barasabwa gukorera akazi kabo mu rugo murasabwa gukorera akazi kanyu mu rugo ingendo hagati yahashyizwe muri gahunda ya guma mu rugo n'ibindi bice bihana imbibi n'iyi midugudu zirabujijwe keretse kubajya kwivuza cyangwa se abafite impamvu zihutirwa ni ukuvuga kumwe uziko utavaga mu rugo ngurenguke niba utuye hano nubwo utuye hano mu Kiyovu utaremere kuva mu Kiyovu ngo waza mu kugera mu muki yego nuko niko bimeze ntabwo ngwinje muri uwo mudugudu nubwo aho hari muri metero imwe yego ntabwo byemewe mu bindi bice byose by'umujyi wa Kigali harakomeza kubahirizwa amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 yego urumva ko rero nyaboneka Iri tangazo rikomeza rivuga riti inzego z'ubuzima n'iz'umujyi wa Kigali zirakomeza kugenzura ko hari n'ahandi hashobora gushyirwa muri gahunda ya guma mu rugo yego birashoboka nabyo wowe aho wicaye wibyinaza ngo muri Kicukiro bashyize mu kato kandi ntuye mu karere ka Gasabo cyangwa ntuye umunsi ku munsi ni gutonda namwe murajya muri gahunda ya guma mu rugo yego inzego z'ibanze n'iz'umutekano nkuko twabivugaga zirasabwa gukurikirana ishyirwa mu bikorwa by'aya mabwiriza aya mabwiriza ashyiriweho abaturage kugira ngo dushobore kurinda ubuzima bwabo no guharanira ineza yabo ako kantu cyane aya mabwiriza ashyizweho kugira ngo dushobore kurinda ubuzima bw'abaturage no guharanira ineza yabo urumva ko leta ngiye ari kintu abari kintu bitakoze ari kintu rwose mbona abaturarwanda bose barasabwa gukomeza kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 yatanzwe n'inzego z'ubuzima niba hagize ugaragaraho ibimenyetso cyangwa akabona ufite ibimenyetso yahamagara kuri ya nimero nyine 114 ubundi bakamuha ubufasha yes aya mabwiriza nyaboneka mwabantu mudukurikiye mwe
bashyizeho kugira ngo barinde ubuzima bwanyu no ndetse guharanira ineza ineza yacu ariko ikiremwa muntu badashaka kumva umwana w'umuntu buriya kugira ngo uzamwumvishe ineza ye kwiri mu kaboko ke Diane biracyagoye biragoye cyane dutangira twaravuze tuti ni tutitwara neza bazadusubiza mu nzu mw'abantu mwe abantu bakavuga bati aba ya iyo ngiyo iri mu ntara ntizagira ikigali mu ntara baba magorwa bamwe nabo barafatwa bashyirwa mu kato bazize bagenze babo bageze gute no ku munsi weje baraduhamaga tubwira ati nubu magende irakinjira urumva muri rubavu caguwa ziri guturuka Kongo zirakinjira amakuru ejo barayaduhaye none ukavuga ati uwo muntu kijya kuzana izo caguwa ajya mu gihugu ari kujya mu gihugu agize gute atemerewe kwambuka umupaka ari kuza kuva mu karere atemerewe kuvamo noneho iyo ujuzanye magendo si magendo gusuzanye uzanyemo na covid ibyo byaragiye twabonye abantu bavuye mu ntara mu duce twashyizwe mu kato bisanga muri Kigali Rumva nyuma yaho nibwo imibare yatangiye kugaragara nyisanzwe no kubivuga nibwo imibare yatangiye kugaragara muri Kigali kuko mbere yuko abantu baza nta migare Kigali nta mibare Kigali ari hari kandi baba baje bagatega za moto oya barabanza bakaza muri bisi kwanza irimo abantu 18 akabanza bose akabakongeza ubwo ufite amaraso yoroshye cyangwa se uwe nubundi uri hafi ye utirinze ngo hari uburyo ingamba zo kwirinda abantu badusohoye bakadukura muri gahunda guma mu rugo abantu batangira kuba babikere yego tugitangira ibi bintu byanye n'icyorezo cya covid-19 cy'icyaduka datifa abantu bakarabye intoki ndavuga ati aho bukera noneho ziraza no kujya zicyo oya ariko zaje twarakaje paka umwe ruraza bariraye nago tugikaraba haba hari ahantu ho kuba abantu bakaraba intoki ubona bajyayo basa nk'abatabishaka biguru ntege ntabishaka cyangwa se ukabona yabiciye amazi kandi nyamara ibi byashyizweho kugira ngo bigira ngo rero abantu ntabwo bifuza yuko ujye umbwira ati ngiye ibyo by'amatari biranyobera umumotari rwose yanyihereye amazi ngo ni nkarabe ambeshya ngo ni sanitayiza karabye numva ni amazi kuko nari ndi kwirukanka ndavuga mota ibintu ukoze ntabwo bibaho aya ni amazi ibi bintu ntagira undi muntu wongera kubikorera ni amazi aya ni amazi gusa yageze ahangaha nta kindi yafashe yahise afata akoro arakaraba kuko yavuga ati uyu nguyu rwose yashaka kuba ntuburi ni ukuvuga ngo rero ariko urumva ko haracyariza elema ba bantu badashaka kumva yuko niba hashyizweho ingamba zo kuba abantu bakwiye kujya bakaraba intoki ari ibintu byabo ukabyumva nk'ibyawe ntabwo wabishyizeho rego kugira ngo ese bihari ikintu biri mu mareta ntacyo kindi hari amafaranga biri byinjize nayo ni ukurinda ubuzima bw'abaturage nta kuba abantu bari kuvuga ngo twambare udupfukamunwa nta kindi kintu biri bumare ni ukurinda ubuzima bw'abaturage ni twebwe bibanze ni uguhinda ngo yewe ngo se ngo ni nyamara abari muri gahunda yaguma mu rugo ubu ngubu baravuga bati tugize imana tukava muri gahunda yaguma mu rugo ibyo badusaba twagera gute twabyubahiriza ariko nanone ibintu byo guhuza abantu benshi yego biracyagaragara ahantu henshi nejo abantu bakomeje kwihurira 10, 15 20 bakikorera utwo duhouse party nyine urumva abagiye bafatwa benshi nabo mu nsengero ariko ubuyobozi twongeye tubisubimo mudufashe abantu bari gukora amapati mu ngo nabo mu bahagurukire ntabwo ndabona abantu bafashwe ngo babafashe bari muri pati mu ki kandi rubyiruko ruri kubikora cyane ahantu henshi kuko turabona amafoto abantu bari guserebura si ibintu bya kera ni ibintu biri current ni ibintu by'ako kanya ariko ukibaza ibi bintu biri kubera he aha hantu nta buyobozi buhari nta bayobozi b'inzego z'ibanze bahari ese kuki badakurikirana ibi ngibi ahubwo bakajya kureba bya bintu cyangwa bakajya gukubita abaturage nyamara kandi hari abantu batari kubahiriza amabwiriza ni ukuvuga ngo rero inzego z'ibanze namwe mwagarutsweho cyane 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 ndetse kuko hari igihe ubwira umuturage ariko nanone ugasanga uwo akamuyoboye ni ukuvuga ngo kumwe nasohokaga ngenda ataza ahantu ngiye cyane cyane abangaba bari muri no mirenge ira n'ahana n'imbibi kicukiro arahantu urira na Nyarugenge byanze bikunze kandi rero giye Nyamirambo na Gikondo ubona ko biragabana neza cyane ni nayo mpamvu byagendeye mu nzira imwe noneho rero nkanjye utuye wenda muri Nyarugenge nkorera kicukiro cyangwa se ntuye muri Gasabo nkorera kicukiro kugira ngo tubyumve niyo ntemerewe gusubira mu kazi ariko ndabizi yuko hari abantu muzumva bafatiwe muri kicukiro bavuye muri Gasabo cyangwa umuntu wa kicukiro bakamusanga muri Gasabo muhore murebe uyu mugoroba kandi nyamara abantu byavuzwe twabivuze tubisubiyemo urumva sinzi impamvu ushobora kubona ntabwo njya nibaza ubundi uramutse uzi ngo
muri mu gace runaka hari iyo icyorezo bagakwiye kwirinda nkuko wakumva ngo hari iyo se nk'igiki hari iyo urupfu gisimba urupfu bivuge neza iyo urupfu nkuko wakumva ati mu gace runaka niwinjira mu rupfu ariko zibiremwa bivuga ko gateka ndiye urupfu kontu rumeze ndapfa nagize abantu bihaze kuko ari abantu baba bateye gutyo bakumva barahaze ubuzima bwa ariko ushyira ubwo abandi mu kaga yagakwiye kumva ko yitwa Jado Nyagatare Jado waramutse Jado amakuru witwa Jado uherereye Nyagatare uri umukunzi wa BTN turakwakiriye muri Morning Live yego yo no kwihangana Ntaguru kunyumva. Ashaka nawe kumukubita. Lying. Yo. Uwo mubyeyi rwose akwiye gushimirwa by'umwihariko n'akarere ka Gatsibo. Cyane. Yes. Asubira inyuma. Ikibazo. Nawe Jado.
rero ni umukunzi wacu karere ka Nyagatare ati ni gakeye ati ni gake n'abayobozi sintinya ko bivuga hari abagenda bakambaye munsi ngira ngo rero iminota irimira dufata ni ikibazo gikomeye cyane nibyo nakubwiraga ngo mu bice by'icyaro rwose abantu bameze nk'aho gapfuka nta kintu nyine gihari nta kintu kiri kuko byo rero bigaragara nabi wi mwaramutse wi jya kuri ya televiziyo yawe cyangwa ugabanye volume tubashe kumvikana wi hello Yego Ndereya. Mwaramutse neza. Yego. Dufite umunyamakuru mu ntara y'Iburasirazuba witwa Yusuf ubona bagenda. Yego. Turaho umunyamakuru wacu mu Burasirazuba araza kuguhamagara. Yoke ndere ya rero turaguha nimero ya Yusufu ubona bagenda yawe Yusufu ubundi muvugane urumva ko ni ikibazo we ari hafi ya Gatsibo tubaje kubona abantu babiri bavuga ku mukarere ka Gatsibo ikibazo kandi bakavuga ikibazo kiraho ngaho kuba abayobozi batambara udupfukamunwa bituma n'abaturage batatwambara ibyo ko abaturage bari gukora bijyanye no kuba batari kwirinda kandi ubuyobozi ntibugire icyo bubikoraho ibyo rero bituma n'abaturage bari mu ngo zabo ari comfortable udarabizi wasanga ajya gutaramirayo nawe cyangwa nawe wenda nabo bari kumwe noneho gasanga n'abayobozi ubwabo muratunga gatoki ko mutambara utwo dupfukamunwa ibyo rero bituma umuntu umuturage ngo amara gapfukamunwa wo gukambara ubwo ati na gavana ntiyabimbira ibintu murambira mu cyicira bushiramo rungu cyo tuzagana ku musozi ariko reka ni tabe uyu muvandimwe BTN allo maramtse yego Yego. Twari twayisomye ariko niho ugifungura televiziyo yawe mu kanya turongera tuyisubiremo dusoza hari n'undi muntu umbajije ati se iyo midugudu muvuze ni iyihe ngira ngo turaza mu kanya tuyivuge uyu ati bonjour ni Jado mushuti wacu uherereye Gikondo ati muri gahunda yaguma mu rugo umudugudu nyenyeri mu mudugudu ati nasubiye muri gahunda yaguma mu rugo yamaze iminsi yitegemye kuri ubu ngubu rero Jado urongera gume mu rugo indi minsi 15 ati ubutwe gahunda twatangiye kuyubahiriza gusa abakinisha amabwiriza yashyizweho na leta nibo badusubije mu rugo Jado Gikondo turakwemera ariko nyine ubwo nuko nguko biri bugende uyati Kigali ni hehe hari mukato uyu atinda bakunda cyane ngira ngo wadusubiriramo wenda kare bashobora kuba abantu batabikurikiye neza twavuze yuko mu hari imwe mu midugudu yo mu mujyi wa Kigali nayo kugeza kuri ubu yamaze gushyira wa mukato iyo midugudu niyi ikurikira mudugudu wa Kamabuye ni mu kagari ka Nyarurama ni mu murenge wa Kigarama mu karere ka Kicukiro kugeza kuri ubari muri guma mu rugo akaba umudugudu wa Zuba ubu no kuvuga hari abantu batabazi imidugudu batuye mu rati hari utuye mu buriya wowe uyitu unyeneye mu ruhimbi ndikose ndahuza umudugudu wanje abantu batazi imidugudu singukubaze cyangwa nawe anyway oya Nuye mu mudugudu wa Nyiranuma. Narigize ngo ntawe uzumva gusanga nawe washyizwe mu kato. Ni benshi batazi imidugudu batuyemo. Nyuma rero w'umudugudu wa Zuba nawo wo mu kagari ka Nyarurama umurenge wa Kigarama ni mu karere ka Kicukiro naho hari witwa mudugudu wa Nyenyeri ari naho Jado aherereye abantu bari mu mudugudu wa Nyenyeri turabasuhuje mudukurikiye mu ubu muri mu rugo turabyizeye ariko nyine nta kundi niko bigomba kugenda umudugudu wa Nyenyeri akagari ka Bwera Nkori ni mu murenge wa Kigarama naho ni mu karere ka Kicukiro tugeze rero noneho umudugudu wa Ruganu akagari ka Kanunga ni mu murenge wa Gikondo naho ni mu karere ka Kicukiro aha ni mu karere ka Kicukiro mu karere ka Nyarugenge imidugudu yashyizwe mu kato ni
Kadobogo akagari ka Kigali ni mu murenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge akaba kandi mudugudu wa Gisenga akagari ka Kigali mu murenge wa Kigali naho ni mu karere ka Nyarugenge yo midugudu yose abaturage bayituyemo bagiye kumara muri gahunda guma mu rugo iminsi igera kuri 15 15 bari mu rugo abafite akazi bakora bagomba kugakorera mu rugo abakozi ba leta nabikorera batuye muri iyi midugudu bose barasabwa gukorera akazi kabo mu rugo ingendo hagati yahashyizwe muri gahunda ya guma mu rugo n'ibindi bice bihana imbibi n'iyi midugudu zirabujijwe keretse kubajya kwivuza cyangwa se abantu bafite impamvu zihutirwa mu bindi bice byose by'umujyi wa Kigali harakomeza kubahirizwa amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 nk'uko biteganywa n'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri yo kuwa 16 Kamena uyu mwaka ariko none iri tangazo rivuga yuko inzego z'ubuzima n'iz'umujyi wa Kigali ziri buze gukomeza kugenzura ko hari n'ahandi hashobora gushyirwa muri gahunda ya guma mu rugo bivuga ngo n'ahandi hashobora kuhagaragara bibaye ngombwa okay twababwiye ngo uyu munsi ushobora kuba urimo urajya mu mujyi ariko kwa mbere utazakora ariko kwa mbere ukashuduka nawe uri mu gahunda wa guma mu rugo ariko uruhare ni urwacu nkuko twabivuze wabyumvisha ko Gatsibo n'ahandi hatandukanye njye narakubwiye ngo ejo bundi nigiriye mu karere ka Nyamagabe reka nkavuge naye narakagize ibanga akarere ka Nyamagabe nakubwiye ni ntara y'amajyepfo va hano Nyanza wimanukire huye mu wandi mu mujyi hari akwa kuca mu mujyi wimanukire Nyamagabe ahantu hari abaturage umuhanda umuturage aratambuka nta gapfuka munwa yambaye agaca kuri polisi abantu bane batanu muri barindwi uhura nabo ku muhanda umuntu umwe ni wambaye agapfukamunwa kugeza naho mu byaro nabashe kwinjiramo wabazaga umuntu agapfukamunwa ati se kutambaye agapfukamunwa ngo nta komfiti mugenze bari kumwe ati kakandora wambaye ejo bundi ati bari bantije nyabuneka agapfukamunwa ntago gatizwa nubwo gisi nibaza sigero kuvuga ngo corona agapfukamunwa watize umuntu mwenda wowe imbere hoya ni nyuma yuko nakariya kawo ukabika neza ukagafura ukareka kuzuba niba bagatera ipasi ubundi mbese ni kara ni nk'umwenda wa ni nk'ikise ni nk'uru mwenda wawe imbere kuko ntago watize unagutize umwenda wanjye w'imbere gutse ntago nawambara wo wambara koko niyo mpamvu rero ahagapfukamunwa ugomba no kugirira isuku ukakitaho kuko dushobora kuba turi kwirinda corona ejo nejo bundi hakazamo ubundi burwayi bitewe n'umwanda tugirira udupfukamunwa ugasanga umuntu arakamba ariko karagigiye kandi karasanga umweru n'ikibazo ariko nyine twebwe nk'abanyarwanda ni uruhare n'urwacu rw'icyozo icyo navuga ni uko buri wese aho aherereye wivuga ngo umujyi wa Kigali hashyizwe mu kato ntuye mu karere ka Nyamagabe ntuye Nyagatare Nyagatare aho tuje gusanga ubuzima bwawe tuje gusanga Nyagatare harimo n'ikibazo harimo n'ikibazo rwose Nyagatare gusa ndakurahiye ni ahantu henshi nini se ntawe atubwiye Rusizi ntawe atubwiye ati hano hari abantu batazi COVID-19 ni igiki kandi mu karere ka Rusizi bashyizwe bari no mu kato ariko ntahagaze impamvu bari mu kato urumva rero ko imbaraga nyinshi ni iz'umuturage birakwiye ko twebwe tugira uruhare runini kugira ngo twirinde iki cyorezo gihangayikishije isi muri rusange ndetse n'u Rwanda muri rusange naho ubundi bitabaye ibyo tuzagenda dushyirwa mu kato buhoro buhoro twisange twese twongeye dusubiye mu rugo muri gahunda guma mu rugo kandi iyi gahunda nabonye ikintu kibaho kibangamiye abantu ni iyi gahunda guma mu rugo nta muntu umwikunda uzareba inkuru ziba ziri kuri maradiyo n'amatelevisiyo n'amarira y'abantu bavuga ati tubayeho naha turabumva ejo numvaga abantu bo ku nkombo bari kuvuga bati rwose mureke tubabwire ibintu birakomeye kandi nabo bari mu kato kugeza kuri ubu ngubu urumva ko rero abantu bari muri gahunda guma mu rugo baba babayeho nabi nabi cyane pe reka rero twirinde iki cyorezo kugira ngo twirinde iyi gahunda guma mu rugo turinde n'ubuzima bwacu ko gajya mu kaga okay reka rero dusubikira ngo insanganyamatsiko y'uyu munsi ariko ikiganiro BTN Morning Live Show tugiye komeje n'amakuru menshi menshi kandi meza